Nandi si Kame wakoze kuza hano witeka guhumugisha Yego murakoze ndakwakiriye Erega buriya twishimira bantu b'Imana badusura kandi burya nyine ni n'abanyarwanda barabivuze ngo funi bagaruka ucuti nakarenge eh nakarenge hari kurasa neza murakoze uzagize no guteranira iwacu nzajya nze numvije ngo rwose mugire rusengero mufigira amavuta rwose nzajya nze ni Imana ntabwo ari twebwe Imana ni ibikora ubwayo narimo rahari ko rero turaho tubazima cyane twaraburanye nagizo ndatekereza ndebe kanjenze ndebe pasteur Impanda niba yarabaye amahoro Izina ryaramfashe ni pasteur Impanda yaramfashe byarangiye ariko uziko banyise Impanda numva ari ibintu bisanzwe ariko abantu bose abana bakecura bagiti kwa Impanda pasteur Impanda pasteur Impanda ahubwo se wagize ngo twari twavuze ngo nzaze nyaruke nkurebe ariko nyine nkuko none naguhamagaye nkubwira ngo nzaza kukureba narategereje ndaheba niyo mpamvu niyiziye hoya wakoze kuba waje kutureba Imana iguhe umugisha ni byiza cyane hanyuma rero nakomeje kugira ikibazo mvuga nzareba abantu tuziranye wenda ndebe ko ari umuntu wamfasha komeza kureba mubona ari nizeye mbura n'umwe nyine ariko ndatekereza ngo waza nkakureba ngo rero nibwo uvuze turaje nanjye ariko ndabigushimiye Imana iguhe umugisha murakoze cyane tusangira rero twagize ikibazo hano muri urugo tuguza amafaranga hariya mu matsinda sinzi niba uyumva neza amatsinda ndayumva ariya aguriza abantu amatsinda yo kubitsa no kuguriza rero tugira ikibazo Marcelina niwe wabanje kujya gucuruza arahomba rero nyine twagiye tugira ikibazo nk'ibyo byo guhomba nyine by'ibihombo bitunguranye ibihombo se byatewe n'iki urumva hari igihe umuntu ajya kurangura ugasanga araranguye ibintu bise bimanura agaciro komeza no gusenga ngo ndebe yuko hari icyo Imana yakora ariko nyine Imana ibicicitse ariko burya Imana yo nubwo yaciceka ibicicitse itegereje gukora kuko Imana yo n'urukundo Imana ibana natwe nubwo twebwe twahita ariko iyo ntago iba yadutaye biri kumwe natwe ariko si ubwo mujya kwa gukora uwo mushinga mwari mwabitekerejeho neza rero ubundi buriya kuba umuntu asenga no kuba umuntu akiranuka ntago bikuraho ibigeragezo ibigeragezo bibaho ese yo buwe ntiyageragejwe kandi asenga hari igihe satana gusaba ntera gusaba ariko kugira ngo agushungure ugomba gushyiramo akantu kamurwanyamo nyine yewe byabayeho nyine niyo mpamvu nari mvuze nari navuze ngo nzaza ngutabaze ndebe ko hari icyo wamfasha ke bose mana ubwo uko wumva wahiye na Marcelina gashya ubwo nayo nayaba hano ubundi bikongera bikagenda gutyo ntabwo ari ugushya no guhomba ni mzamvugo zanjye uri tayari ko baseye amafaranga ni nyabaha base muzabyaza umusaruro wenda yabaye mbere ntibyongera kuba wenda naratekerezaga nkariya nayo nakubwiye sinzi niba message yindi nakohereje nyuma yuko mfite ikibazo cy'amafaranga warayibonye narayibonye iriya y'ikibazo cy'amafaranga rero wenda sinari nagusobanuriye uburyo byagenze ariko nkubwira nyuma ngo ngurize amafaranga nagiraga ngo wenda urabona ko ari 2800 yego ariko wenda nubwo nabona 500 twareba uburyo tuba
tuba tugerageje kugira utwo dukemura tukazagenda tukwishyura andi nyuma. Nari nzi yuko uri umuntu ugenda wizigama nyine ko hari icyo wadufasha. Okay, nta kibazo amafaranga ndayabaha ariko nukongera nyine movement. Mukabyaza umusaruro. Oh. Imana iguhe umugisha pe. Imana iguhe umugisha cyane. Si kuri ya nimero yawe? Eh, ha nimero yanjye ni iriya rwose. Ntabwo ningeze nyihindura. Oya buriya rero kubaho ni ugufashanya. Ni ugufashanya ejo ni wowe uyu munsi ni ngiye gutyo gutyo. Amafaranga ni amacakwa. Amazina si mpanda. Yego cya. Eh ni yo ni mpanda. Yesusi. Kugire nde. Oya bibaho. Bibaho. Ejo nanjye naza ukamfasha bibona cyane. Siko ntari nzi uko abavandimwe nkawe batakibaho. Oya barahari. Urakoze cyane. Urakoze cyane. Yego nzi. Sinari nzi uko urukundo nkuru rukibaho. Oya rubaho rurahari. Ariko urukundo rutari urw'amagambo nkuru. Narugushimiye. Si. Karame. Haguruka ngushimiye. Si urakoze, urakoze, urakoze. Finiki. Simbafasha. Unyiyoberanyaho, unyiyoberanyaho, unyiyoberanyaho. Ese nkiyoberanyaho? Ujya wigira icyo umbwira, ugira icyo umbwira. Ni ibiki? Uyu mugore ko atari uwo mu rusengero, reba uko yambaye. Urambwira ko ari umukirisitu se wari uzanye amaturo, yarazanye ibiki wa? Mwagije muranahoberana mukubita n'imisaya. Eh, ako se Mariseri wagiye ubanza ugatuza. Mariseri na Mariseri ni kikwi bibintu maze iminsi byumva, nari narabyumvise bakabingira bakabingira ndabifatiye ndabifatiye. Ndabifatiye. Ufasha se turi gukora iki madara? Vira nawe. Ese wowe ceceka wowe bite bya? Bite byanjye se sifu ntumuze. Sifa n'ubwambere umubonye. Nkabibona muri telefone sifa, muri telefone sifa. Nanjye nkabicunga nkayobera kurengera ariko ndabifatiye ndabifatiye. Ako se ikibazo dufite muri urugo ntabwo kizi. Ikibazo kize ikibazo gihuriye he n'abagore? Ikibazo dufite cy'umwenda ntabwo kizi. Nese umwenda n'abagore bihurira he? Bihurira he? Ese nyine niba wenda ntekereje ko hari umuntu ushobora kudufasha. Ekereje. Ntekereje. Eh, watekereje utekereza umugore nk'uyu nguyu wambaye gutya, umeze gutya, ndebera imisatsi, ndebera ibintu byose. Nawe. Ako se Marise. Reka mubwire. Ya, ntugire ibintu mbwira kuko nabyo numva kuko nabiboneye. Ni ibiki? Ngaho mbwira. Ha, none se Marise. Reka mubwire. Ngutega amatwi. Uyu sifa ntumuze. Tuzi ko hari igihe tujya dusenga. Tuzi ko hari igihe tujya tubana. Do uziko dufite ikibazo cy'amafaranga. Namutekereje, natekereje, naye namuhamagaye ndamubwira ati sifa ko dusengana, ko ngukeneye wazaza kukureba. Mbona sifa nyine araje. Akamubwira ati turaka. Mbona nyine sifa araje. Eh, sifa araza, sifa araza, sifa. None se? Do. Sifa baye sifa. Reba Marise. Urashaka kunyereka nimero wamuhamagariyemo se? Oya, oya ariko tu. Nayo mwavuganye. Oya. Ni ibiki? Aya mafaranga uzi ko aranarishije kuri telefone. Yaguhaye. Mumbabarire. Mbega mana yawe, simbabarire. Yoo, ngusabye imbabazi uwo mugore mwiza. Kuko nagutekerezaga siko nkubonye. Imana iguhe umugisha. Bibaho na cyane. Mumbabarire. Mbasabye imbabazi. Mumbabarire. Mumbabarire mugire ate mbere yo kujya umufata umyanzuro wo kurakara mwajye mubanza mu gatete. Reka ni ko nyina bagore turemye nuko ntabwo. Marise. Ibi bintu cyakora reka mwibore. Nawe si wowe ni Satani. Ahubwo yaba abantu bose batekerezaga yuko kuba umuntu wamubona uko atari mudafite imisengere imwe, mudafite uburyo bwo kugendana bumwe, atari ikibazo gituma abantu batabana. Nari nagufasha ukundi mbabarira, ni ukuri burya uri umuntu w'Imana. Oya, nta kibazo, nakubabariye, bibaho na cyane.